nugiye kukwifuriza gukomeza kugira impagarike n'ubugingo ngendikera tosira dukunda nk'ibisanzwe. Iyi ni The Service Rwanda. Ibitekerezo byanyu ni ingenzi kandi ni nyamibwa, bityo kuko ari mwe tubereyeho ibyifuzo byanyu tubishyira mu bikorwa. Benshi bati muzatuvugire ku butasi, abandi bati muzaturebera impamvu Ethiopia itakolonijwe. Ibi byose nibyo mbazaniye muri iki kiganiro. Ikaze. Ubutasi, umwuga wo kuneka, umwuga wa kabiri ushaje kurusha indi nyuma y'uburaya, ukorwa abantu bishyira mu kaga ngo babone amakuru menshi ku mwanzi. Iyo bavumbuwe nibo bantu bitwa nabi kandi ibihugu byabo ntibinagupfore. Nkwibutse uyu muyoboro ukugezaho ibiganiro ndetse n'amakuru agezweho. The Service Rwanda, kora muri ako kagengeri k'umutuku kugira ngo utazajya ucikwa n'ibiganiro byacu. Muri Bibiliya ntagatifu mu gitabo cya Yesu hagira hati, nuko Yesu yohereza abasore babiri bajya gutata igihugu cyane cyane umujyi wa Yeriko. Umushinwa witwa Santu nawe yaravuze ati, umuntu wese umenya umwanzi akanimenya ubwe ntazigera yangerekera ku rugamba n'ingamba z'abijana. Izo ni ingero z'impamvu abategetsi b'ubwami b'ibihugu bashyiraho inzego z'ubutasi zihambaye kandi zigomba kuzana amakuru niyo bazituma mu ijuru. Bashoramwe amafaranga y'umurengera ariko bakamenya neza umwanzi ndetse n'uwo bakeka ko ari we, niba yarayariye isaha yaryamiye telefone yakire n'ibyo yayivugiyeho, ibyo ari gupanga gukora ndetse n'ingaruka byabagiraho. Ubutasi ni umwuga wo gukurikirana ibikorwa by'umuntu runaka, itsinda ry'abantu, igihugu cyangwa ibigo, bikaba bitekwa ko hari aho byaba bihuriye n'igikorwa runaka. Gushakisha ukamenya neza abagufiteho umugambi mubi, ukanamenya uko batanga ukabivuna. Ubutasi bukora nk'umuburo ku butegetsi. Umwe mu bigeze kuyobora CIA yabajijwe n'umunyamakuru cyo muri CIA bakora, amusubiza mu magambo abiri ati twiba amabanga. Icyo nicyo gisobanuro cy'ubutasi. Uyu mwuga watangiye kera cyane kuko hari inyandiko zigaragaza ko Abanyamisiri kugira ngo batsinde abanzi babo babanzaga kohereza umwe mu basore babo akajya kwitozanya n'abanzi, akareba tekinike zabo, ubundi akaza akazereka umwami n'ingabo, bakamenya uko urugamba bazarurwana. Abaheburayo, aba Aztecs, aba Mongol bose batsindaga intambara bakoresheje ubutasi. Ubu muri iyi minsi ya vuba ubutasi bwatejwe imbere ndetse buhabwa technology ndetse n'amafaranga menshi, maze abasore n'inkumi boherezwa hirya no hino gushaka amakuru y'ibihugu byabo. Gusa abakobwa nibo bamye bakoreshwa cyane bitewe n'irari ry'umubiri. Uko niko Delila yakoreshejwe mu guhanantura igihanganye Samusoni mu nkuru dusoma muri Bibiliya. Uko niko kandi Jeanne d'Arc yakoreshejwe maze Ubufaransa bugatsinda Ubwongereza mu ntambara yiswe y'imyaka 100 ndetse n'izindi ngero. Gusa nubwo ubutasi bufasha abategetsi kumenya ibiriho n'ibiteganyijwe, bushobora no gukoreshwa n'umuntu ku giti cye. Urugero ni CIA yahatiwe gutangaza ko Saddam na Iraq batunze ibitwaro by'umumara kugira ngo George Walker Bush abashe gutera icyo gihugu. Iyi iracyari The Service Rwanda. Abakunzi bacu bashyirwa igorora, ibitekerezo byanyu biba ari inyamibwa. Reka noneho turebere hamwe icyatumye Ethiopia idakolonizwa. Intambara ya mbere hagati ya Ethiopia n'Ubutaliyani, amasezerano afutamye, igitero gihambaye cy'Adwa, umugore w'indashyikirwa warwanya urwo rugamba. Byinshi ku byo tutamenye kuri urwo rugamba, ibi nibyo bikubiye muri iyi ngingo ya kabiri y'ikiganiro cyacu. Ni kenshi Abanyaburayi baza muri Afurika bemye kuva na kera, bakaza bagafata ibyo bashaka maze bakisubiraho nta kirogoye bahuye nayo. Nyamara mu gihe cy'ubukoloni bamwe mu bazungu bakozwe n'ikimwaro ndetse n'ubwo babura bataha, ubwo bumvaga ko Ubutaliyani butabashije gutsinda Ethiopia ngo buyigarurire. Bijya gutangira, Abataliyani bahawe bimwe mu bice bya Afurika y'Iburasirazuba ngo babigenge. Hari mu nama yahuje ibihugu by'Uburayi i Berlin mu gihugu cy'Ubudage. Nuko Abataliyani baza gutangira gahunda zabo. Bageze muri Eritrea basanga nta kibazo gihari, bakomeza binjira muri Ethiopia. Umwami wa Ethiopia icyo gihe Nemerika wa kabiri yababaje icyo baje gukora, bamusubiza bemye ko baje gukoloniza Ethiopia. Yababwiye ko igihugu cye kidakeneye undi ukiyobora kuko ngo abaturage bacyo bazi uwo bakeneye, maze babonye ko abahakaniye bamusaba gusinyana n'abamasezerano yo kuguma muri Ethiopia, ariko bahituriye gusa bagakoloniza Eritrea yonyine. Ayo masezerano yiswe Uchar Trade yari mu ndimi ebyiri, icya-Amerika ndetse n'Igitaliyani. Gusa ayo masezerano ntiyavugaga kimwe mu ndimi zombi. Mu cya-Amerika yavugaga gutura, mu gihe mu Gitaliyani yavugaga ati Nemerika wa kabiri aduhaye igihugu ngo tugitegeke. Nemerika yaje kubimenya yarakererewe
yandikira umwamikazi Victoria w'Ubwongereza ndetse anandikira abategetsi b'Abadage basaba kuza kongera kubafasha mu biganiro byava mu andi masezerano mashya, gusa ntibabyemeye ahubwo bamubwiye neza ko agomba kureka Ethiopia igakolonizwa n'Abataliyani. Mu kwa kabiri mu 1893 ni Amerika wa kabiri yasheshe ya masezerano ya Uchule, atangira gutegura intambara, ashyiraho amakusanyirizo y'ibiryo bizatunga ingabo, maze amoko yose atuye muri Ethiopia yihuriza hamwe haboneka ingabo 100,000, maze intambara itangira mu kwa 12 mu 1895. ni intambara yarwanwe mu buryo bubiri butandukanye cyane. Abataliyani bari bafite intwaro zari zigezweho icyo gihe, zari zigizwe n'ibibunda biremereye kandi birasa kure, naho Abanyetiyopiya bo barwanaga mu buryo bwa gakondo bakoresheje hanini amabuye bahuburaga hejuru y'imisozi akitera kubo bahanganye bakoresheje imihumetso mu gutera amabuye ku ntera irushijeho kuba ndende kurushaho. Gusa bamwe mu ngabo za Amerika zari zinafite imbunda nto kandi zirasa hafi cyane, izindi zari zifite imiheto n'inkoni. Mu ntwaro z'iyo ntambara, iya mbere ni umugore wa Amerika wa kabiri witwaga Eteji Taito Bitur. Uyu mugore yayoboye ingabo 6,000 maze atera ingabo zarindaga komando w'Abataliyani bagota umujyi barimo ibyumweru 2 babicisha inzara kugeza bamanitse amaboko bagafatwa bakirukanwa mu gihugu. Ingabo zari ziyobowe n'uyu mudamu nizo zagendaga imbere y'izindi ngabo i Adwa. Abataliyani bohereje ingabo kabuhari 20,000 bakora iyo bwabaga bararwana, ariko birananirana kuko imvura y'imyambi n'amabuye yabituragaho iturutse mu bisozi birebire bya Abyssinia. Abo Bataliyani baje baririmba bati Veni Vidi Vici, bisobanuye biti twaraje turitegereza hanyuma turigarurira. Ariko Abanyetiyopiya nabo bati oya, aho mwabikoze Ethiopia ntiharimwo, nimutahe mutabura ibihanga byanyu. Mu ngaruka nziza z'iyo ntambara, nyuma y'uko ibihugu bya Afurika bibonye ubwigenge, byinshi byahise mu ibara ry'icyatsi kibisi n'umutuku nk'amabara y'amabendera yabo nk'uko ariyo yarangaga idarapo rya Ethiopia, kuko babonaga icyo gihugu nk'icyizere cyo kwigira n'ubumwe butuma abantu bamenera amaraso igihugu cyabo. Naho ubutaha mu zindi ngingo muzadusaba, nimwe tuberekeho. Ibyifuzo, ibitekerezo byanyu ni inyamibwa kuri twe, tuzabagererayo kandi tuzabakorera ibyo mwifuza. Nicyo The Service Rwanda ibereyeho. General Kera Iradukunda, ndabashimiye cyane.